ubundi bwo kera hari umugabo witwaga Ndaba inukaga ko ndi kuvuga turamo ari hagati mu rutare ubwo yararebye we abona turabasha kwagera wenyine n'amaguru ndabatumira abagabo batatu harimo Shariyo inabisuka na Ruganzu ngo bazamuzirika imigozi ndabamanukira bajya gwa kurubuki mu rutare ubwo ndaragiye agezemo hagati bamubaza ati mbese Ndaba ko nta kintu jyanye uri butuzane mu ubwo buki urabuzana muki Ndaba yarabashirije ati ndaza gutora igikono cyabwo inzane dusangire muri groupe ubwo ndaragiye agezeho hakura yirira bagenzi bacu turamubaza ati mbese Ndaba kuri gwakura wiri utaduha kandi tugufashe biragenda gute Ndaba yabashirije n'abati utazi ikintu kiziri kunge nyine nawe naze ahakuri yumvira ubwo bagenzi bacu tubagize umujinya ya makamba aramufashe bahise bayata ndabarangwa ahitagamo hasi mu mazi ahitapo niko kwitirira urutare rwa Ndaba ubundi bwo muri makeya Ndaba yazize ubusabo bwe cyangwa inda nini ubu ngubu yasikikinga mu cyongereza the meaning of history about Rock Ndaba King Zorong Temu the Reformer King number first Ndaba the second Ruganzu the Sharions and the Bishop Ndaba go took the busy Ndaba eat the honey Mr. Ndaba catch the rope Ndaba break down here this name is Rock Ndaba Ndaba was a good man because it's the honey he could finish his story no muri French ndagerageza je parle ici toi de Ndaba il y avait autrefois un homme qui s'appelle Ndaba Ndaba invited Miel Uroshi qui commença il n'arriait ils avaient mort Ndaba appétit manger Shariye bisuka Ruganzu ne pas manger Shariye bisuka Ruganzu kopera korodi Ndaba tombe jusqu'à la mort c'est ce qu'on appelle garoche de Ndaba Ndaba il était gourmand ou bien un voleur My name is there forever. Jésus ne change pas. Jésus ne change pas. Il est toujours le même. Jésus ne change pas. Demu ya sana yesari mizoro amubazu kumuna vuka kabili Yesu ya mzuri yaki ukajawe na mazi na kajirayo ukajawe na kajirayo ukabatizu na kajirayo ukabatizu na kajirayo umwijuru yewe urarangije ntukabeshye Korali yanyu tandike Korali yacu twavugiye muri Yesu umukobwa w'icyo maze bamukingiye kwishyamba yabonye ibirenge yabwiye umugabo wabo baramuga baramuga umunani iyagenda n'iy'amagambo iyagenda n'iy'ingo y'umwami